Banyarwandakazi ndabasuhuje ni Christina Coleman nkabanje rero hano gukora ikiganiro live uyu munsi ndagikora kuri Facebook ndi kugerageza telefone yanjye nshya ntabwo rero nzi ko wenda views ziraba zimeze neza nshobora wenda guhinduraho gatoya ndabasuje rero ndabasuje kandi mbifurije amahoro y'Imana Imana ibane namwe reka twiragize Imana ishobora byose muri iki kiganiro ndagusabye ngo uduhe umugisha ukore ku bana bawe uhumurize abana bawe utabara abanyarwanda utabara abahutu bari kwicira igoma no muri Kongo n'ahandi hose Mana nta kintu na kimwe kiba utakizi kandi ikintu cyose kigira impamvu kandi byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza kandi uri Imana idashyigikira ibibi ahubwo ibyo bibi uragenda ukabifata ukabyigizayo nuko Mana ugakora ibitangaza hakaza ibyiza uri Imana nziza cyane ndagusabye rero ngo amasengesho y'abanyarwanda akomeje kugenda azamuka buri munsi buri joro Mana yumve kandi uyasubize mu izina rya Yesu amina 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 banyarwandakazi rero ndabasuhuje ejo n'uyu munsi nari ndi kureba video y'impunzi w'Ingoma umuteroriste wa mbere hejuru y'abandi bose ndetse umuteroriste wafatiwe ibyemezo na European Union ngira ngo hari na Amerika ishaka kuba iri hafi cyangwa se yaramaze kumufatira ibihano uwo muntu rero w'umwicanyi ahagaze imbere y'impunzi z'abanyarwanda ari kubafata nk'abatari biremwa muntu ndabireba ndasenga numva ndababaye cyane ariko Imana irampumuriza irambwira iti haleluya irambwira iti wibuke ibyo bakoze Yesu bari bazi ko birangiye ariko ubu ngubu Yesu ni umwami ushobora gufata abanzi be akaba afite uburenganzira bwo kuba yabajugunya no mu muriro afite uburenganzira bwo kubajugunya mu muriro Imana rero irambwira iti ibintu byo ku isi ntabwo ubutabera buhari 100%, ariko umenye ko bariya ari abana banjye kandi ntugire ubwoba kuko ndi kumwe nabo nukuri Imana irabakunze kurusha twebwe uko twabakunda Imana itangira kuvugana nanjye ubwo ronje kukubwira iby'Imana yavuganye nanjye ngira abanyarwanda ngo ni mwambara imbaraga ngo ni muhagarare Imana ntabwo igitsindwa kandi Imana iri gukora buriya bwicanyi bakoreye igoma ku bahutu n'ibitambo bya nyuma ariko mwibuke yuko si ubwa mbere bibaye no mu gihe cyo muri Egiputa abanyayisirayeli bari muri Egiputa byarabaye reka mbibutse Farawo yabonye abimukira abana b'Imana bafite ikimenyetso cy'Imana bamurushije imbaraga bari kugenda bagira favor imbere y'Imana
aravuga ati rero reka tubice. Ikintu cya nyuma shitani yakora ni ukukwica. Ariko se ntabwo muzi ko nta muntu ushobora kwica umuntu? Nta muntu ushobora kwica undi. Iyo habaye icyo bita kwica umuntu nibwo ubuzima butangiye. Ni ukuvuga ngo rero wa muntu uzi kumwishe ahubwo uramuzituye agiye kukurwanya kandi wishyizeho icyasha ndetse ushobora no kutazababarirwa. Nuko Farawo ati mfite imbaraga mfite uburyo, aragenda arica, ariko imbuto y'Imana ntawe ushobora kuyica. Niyo uvashe ukajugunya mu mazi, ngo mu ruzi cyangwa mu kiyaga cyangwa mu nyanja, inyanja iravuga iti reka ntabwo nabikora, ntabwo nategetswe kutica uriya muntu. Mose rero bamujugunya mu nyanja, arareremba, abaho ndetse akorera mu nzu y'ibwami, kuko umukobwa w'umwami yaraje abona agatebo yararimo, akarebye abona ari umwana mwiza, aravuga ati yo ati nibandi papa ari kwica uyu mwana ni mwiza, reka mujyane. Aramujyana aramurera, amurerera ibwami. Uwo niwe waje kuza akoraho agasuzuguro. Bivuze ngo Kagame ntashobora, biriya byose biri kubigoma. Ni Kagame uri kurwanya ubuhanuzi, uri kurwanya ibyamagana, uri kurwana n'Imana, ariko akibagirwa yuko nta muntu n'umwe ushobora kwica imbuto y'Imana. Imbuto y'Imana ntabwo yicwa, imbuto y'Imana ntabwo inyerezwa burundu. Ibisa n'ibyongeye bikaba mu gihe cya Yesu. Herode araza yumva amagambo ko hari umwami wavutse, ariko we abyumva mu mubiri. Aravuga ati reka tugende twice uwo mwami wavutse. Aragenda abaza abamajayi bari bazanye amaturo kukana Yesu, ariko Imana irababurira ibakirisa, irababwira iti ntimwibeshye ngo musubire kwa Herode, ntimuce muri ya nzira, ntimugire icyo muvuga, kuko uzasimbura Kagame n'ibanga. Dushobora no kuba tutamuzi, Imana yonyine ari imuzi. Niyo wakwica ukagenda ukica Kongo yose, ukica hehe, umuntu uzasimbura Kagame ntashobora kwicwa. Imana iramuhishe kandi Imana niyo imuzi. Ubwo rero abonye bamucitse, aragenda akoranya abapasiteri b'icyo gihe, akoranya abakozi b'Imana, arababwira ati nimumbwire amabanga y'Imana. Baramubwira kandi baramubwira, baragenda babwira shitani. Nuko aravuga ati ubwo rero mbimenye ko azaturuka muri Betelehemu, ariko nkaba ntazi umuryango, nkaba ntazi umwana. Tugiye kwica abana bose bafite imyaka 2 kugana hasi. Ibi ngibi ndi kukubwira wabisoma muri Matayo 2. Baragenda bategeka ko abana bicwa b'i Betelehemu imyaka 2 kumanura hasi. Ariko icyo shitani atazi, Imana yo igenda mbere yayo. Iyo burya shitani ije igakora imigambi yo kukugira nabi, burya Imana iba yaragutabaye, haba harashize n'ibyumweru n'iminsi myinshi. Ubwo ngubwo mbere y'uko bica, marayika w'Imana yaraje mu nzozi
Imana ibwira Yosefu iti hunga ujyana umwana muri Egiputa. Baragenda ijoro ryose, Mariya akana Yesu na Yosefu baragenda bahungira muri Egiputa. Baragenda bagerayo amahoro. Herode arica ariko imbuto y'Imana, kandi muri barya bica niho hari imbuto y'Imana. Muri bariya Abahutu bari kwica niho hari imbuto y'Uzamusimbura Kagame. Uriya rero w'Ingoma azi ko yagikoze, ariko turi gusenga uriya mukriminali nawe umunsi umwe bazamufata azagirirwa nabi, kuko ari kwica abantu b'impunzi. Ari kwica abantu b'impunzi ngo ni Abanyarwanda barigoma bari gukora iki? Wese ko ari Umunyarwanda ngo ni Abanyarwanda. None se Abanyarwanda ko bahunze ubutegetsi bubi bwa Kagame, ikibazo kiri hehe? Nuko bahungira muri Egiputa. Herode arica, Kagame arica, ariko ari kwica ubusa, kuko wa wundi ntabwo agihari. Wa wundi ahungishwa n'Imana mbere ya byose, ntasha kumwica. Nuko Abanyarwandakazi mugire imbaraga, mukomere, kubera yuko Imana niyo igena. Imana niyo igena. Biriya nibyo bitambo bya nyuma. Imana igiye kuziza kubura. Imana izabicanye nyabo, Imana izabarenganywa, Imana izakubura. Mu ijuru hari Imana, kandi iyo Mana ntabwo ari Kagame. Reka nkubwire, muri iyi minsi twabonye papa mushya. Abagatolika mwabonye papa mushya. Njye ntabwo ndi umugatolika, ariko ndenterese cyane, ubwo rero narabikurikiranye kandi ndanasenga. Ariko mu gusenga ntabwo byari byoroshye, kuko uriya mupapa wavuyeho yari yarashyizeho sisiteme izamusimbura, ikamusimbura, ishyiraho umuntu umeze nkawe. Uriya mupapa rero nubwo wenda harimo bamwe bagishidikanya, ariko uriya mupapa yari umuntu mubi. Yari umuntu wazanye ibyaha, abiha intebe muri kiliziya, azana abatinganyi. Atabatinganyi tuzajya tubaha umugisha, tuzajya tubaha Ukarisitiya. Rwose who am I to judge? Icyaha aragenda agishyira ku ntebe. Uzi umunsi yapfuye naragiye ndavuga ntari koko Bibiliya ivuga ngo nimusabwe muzahabwa. Ngiye kubaza Imana kubera iki yapfuye. Yego nyine yarashaje, ariko ndavuga nti ibyo ari byose hari impamvu. Uzi ko Imana yambwiye, naragenda senga, Imana iransubiza. Imana nayigira urwenya ngo he was standing in my way, so I got rid of him. Ngo yarambangamiye, yarahagaze mu nzira ambangamiye, mukuraho. Uyu mupapa rero avuyeho yari yarashyizeho sisiteme, kandi amaze imyaka ayubaka ku buryo azasimburwa n'undi muntu mubi, n'undi muntu utari umupadiri mwiza, utari umupapa mwiza ku bijyanye n'ijambo ry'Imana na Bibiliya na Kiliziya. Ubwo rero amaze gupfa, ba bandi yari yarashyizeho baritegura, bazi yuko aribo bagiye kubaho, aribo bagiye gutorwa. Yo narabikurikiranye neza ukuntu Imana yaragiye yinjira muri abo bari bishyize ku murongo ko aribo batorwa, iragenda ibacamo ibice.
aho bahuriye gushaka gukora ikindi na bikagenda ikabacamo ibice. Bivuze ngo nta kinanira Imana banyarwandakazi. N'ibyo mu Rwanda ntabwo Imana izabinanirwa. Ikintu cyatumye bitinda nuko Abanyarwanda turi mu moko, wagira ngo ibyo twakiyemo ntacyo byatwigishije. Ariko niyo baba abantu 20, niyo baba abantu 3, Imana ishaka kubakoresha igatabara Abanyarwanda. Kagame rero ntabwo ari Imana. Kagame azasimburwa. N'uzamusimbura ijuru ryarangije kumutoranya. Ntumbaze ngo nindi, ntabwo muzi, ariko ijuru ryarangije kumutoranya. Ntashobora kumwica, ntibishoka. Ahubwo abagiye kumwica bose bapfira mu nzira. Herode yaragiye ashaka kwica Yesu. Yesu yavutse ukurikije nyine amateka y'icyo gihe. Tubwirwa yuko Yesu yavutse mu mwaka 5-6 BC, mbere ya Yesu Kristo. Noneho Herode yapfuye ryari? Yapfuye 4 BC. Uri kubona ko diferansi irimo ni imyaka 2 cyangwa 1. Donc akimara nawe kwica abandi, nawe ageze hafi yo kwica umutabazi. Yari yarishe benshi kera imyaka myinshi, ariko umunsi yashatse kwegera umutabazi ngo amwice. Icyo gihe Imana yahisemo kubita urushyi, ahita apfa, iramurangiza. Haleluya. Kubera yuko niwicisha abantu inkota, nawe uzicishwa inkota. Nuko bimeze. Herode rero Imana imukura mu nzira, iramukindura. Ikindi, mu gitabo cy'ibyahishuwe batwereka umumama ufite inyenyeri 12 ku mutwe we, uzengurutswe n'izo nyenyeri. Noneho bamutwereka atwite. Yagombaga kuzabyara umwana uzatabara isi, akayiyobora mu kuri, mu mahoro, mu butabera no mu bukiranutsi. Shitani iramureba, iravuga iti rero uriya mugore sasa reka mwice. Byagenze gute? Imana yatabaye uwo mugore, arabyara. Arangije kubyara umwana, Imana imujyana mu ijuru. Mu ijuru bivuze ahantu h'indashyikirwa, n'ahantu shitani idashobora kugera, n'ahantu akaboko k'amuntu kadashobora kugera. Birangira Imana ihungishije n'uwo mudamu wamubyaye. Birangira umwana ategetse isi. Ni ukuvuga ngo shitani uraruhira ubusa. Ntabwo imigambi yawe yo kwica Abahutu uvuga ngo ndabarangije ntibazongera gutegeka ukundi, ntabwo bizashoboka. Kubera yuko Imana niyo ifite ijambo rya nyuma. Uzi igihe byashoboka mudasenze? Ese wibwirana impamvu ki Kagame yakuyeho amasengesho mu Rwanda? Kuko amasengesho atwika shitani. Amasengesho n'uburozi butwika shitani ukayirangiza. Amakosa wakora ni ukudasenga. Ugomba gusenga buri munsi kandi ukatura, ukaba very specific, ukabwira Imana icyo ushaka. Kubera ko nzi ko abantu bamwe batazi gusenga, Banyarwandakazi, n'abakoreye aka kalendari k'amasengesho y'iminsi 21. Bati Kristina, nawe ayo masengesho yawe mureke njye nyasenga, kuko nayo ni intwaro. Mureke njye nyasenga, hari byinshi yakoze. None si uyu munsi murebe ibintu byose nagiye mbabwira Abanyarwandakazi, mubirebe mbere yuko mungaya, mujye mureba, musubire inyuma murebe ibintu nababwiye. Nabiriya byo muri Kongo ntibizarangira kuriya.
ntabwo bizarangira mu mishyikirano. Oya n'intambara izaba. Shitani ntabwo abica n'abatica ntibajya bashyigikirana ngo bakorane babane. No. Imana iri gukora bwa mbere. Museveni na Kagame na bariya Muhozi bariya bose bazagendera rimwe. N'ababashyigikiye bose, n'ababahagarariye bose, n'ababavugira bose, Imana izabigizayo nk'uko yigishije Papa, kuko nta kinanira Imana. Ariko Imana igira top secret, ntabwo itubwira byose, ntabwo nzi byose, ariko ndasenga, ndanareba, nkorana analize. Ubwo rero ni ukuvuga ngo Kagame nta bushobozi afite bwo kwica Uzamusimbura. Intwaro y'amasengesho nabakoreye amasengesho mugomba gusenga iminsi 21. Dore uyu munsi isengesho rya mbere ryasohotse. Ugenda urirebe kuri Facebook, riri mu Cyongereza mumbabarire, ntabwo nabonye umwanya wo kubishyira mu Kinyarwanda kuko hariho n'abantu bavuga Icyongereza bari gusengana natwe. Ugenda urebe irya mbere ku munsi wa mbere. Mana dukiza abadigitateri bamaze Afurika bica abantu bayogoza bica barimbura. Ugenda usenge gutyo, usenga ute? Uragenda ukicara ukagana n'Imana ukayibwira uti Imana, ngewe niba uriho, niba koko warandemye kandi ukunda u Rwanda wararuremye, mbabarira udukize uriya mwicanyi uriya mu digitateri. Si nawe gusa, ushobora no kwibwira Museveni n'abandi bose. Iryo sengesho ugenda urikore. Nejo tuzagira umunsi wa kabiri, n'uwa gatatu, n'uwa kane, kugeza kuri 21 tugomba gusenga. Iryo tutazabasha gukora mu bundi buryo, tuzabikora gute? Tuzakoresha isengesho. Ni ngombwa gutabara abantu bicwa, haba muri South Africa, haba mu Rwanda, haba muri Amerika. Aho nzabona umuntu uri kwica undi nzatabara, kuko shitani igomba kurwanywa. Urwiri rwashamukiye ikuzimu rukazamuka ruraza rumerera mu Rwanda, muri Uganda. Urwo rwiri Imana rurandure mu izina rya Yesu. Rugomba kurandurwa, rugomba gukwirwaho. Kwica tugomba kubishyiraho iherezo. Niyo Amerika itabikora, niyo Uburayi butabikora, twebwe tuzabikora dukoresheje isengesho rirakora. Ntabwo twategereza ko tuzatabarwa na Kisekedi nuriya. Aho uri gira icyo ukora. Njyewe icyo ndi gukora, icyo nzi ni isengesho. Munyarwandakazi, genda urisenge. Iyi video iraba iri kuri YouTube, iyi video iraba iri kuri Facebook, muzinyanyagize hose, mwazohereza kuri WhatsApp, aho bikora hose. Ariko iyo minsi 21 tugomba kuyisenga. Ariko se Kristina nawe murangije amasengesho mwongeyeho andi? Bose ko bahora batanga ibitambo. Mwari mwabona bahagarika gutanga ibitambo, nimubona babihagaritse namwe muzafata akaruhuko ku isengesho. Ariko isengesho rigomba guhoraho, rikagenda rigatwika ari amashitani. Nujya usenga, ujya urangurura ijwi, uririra Imana, uyibwira ibyahise, uyibwira uti Imana ibuka abangaba, ibuka bariya. Wenda nawe hari ubwo wari uri Goma, wenda nawe hari ubwo wari uri muri DRC, kira gihugu urakizi, batwakiriye neza. Ariko reba amashitani aje ngo aba n'Abanyarwanda, aba baragirirwa nabi. Bariya barakunzwe cyane mu ijuru. Bariya mu ijuru barakunzwe cyane. Kandi abishwe bazategeka bica. Haleluya. Ndetse bamwe muri bariya bagenda bica, hari abafite intebe z'ubwami. They have thrones in heaven. Haleluya. Aho ari abami mu bwami bw'Imana bicaranye na Yesu bari gutegeka. Haleluya. Aho bicaye rero
mu gihe gikwiye. Haleluya. Kuko ubuzima bwo kuri isi nagahe gatoya, nagahe wowe kugenda ukaba inyamaswa ukemera gukorana na shitani, ukaza ukamena amaraso, ugategeka amezi 3, imyaka 3, ibyumwe. Ariko muri kureba bari abantu barigoma, umunsi Amerika izaza kubacunchumurayo, cyangwa wenda sinzi uko bizagenda, ariko nzi ko hari ikintu kimeze nk'intambara kizaba. Can you imagine umunsi bazaza kubakurayo, bakaza bakabakurayo? Uriya wari wibereye muri Canada yarabonye ubuhungiro, akabategetse wenda ayo mezi 3 nayo ari ugutegeka uri umujura, wiba, wica. Nta mahoro, nta mahoro Imana izaha abicanyi. Ngaho rero mbahaye homework, mbahaye devoir, ni mugende mukurura ko gapapuro buri munsi igihe cy'iminsi 21, mugende mujye mufata iminota 30 mwifungirane mu cyumba, icyayi ugishyire hari, ibiryo bishyire hariya, izo byero zishyire ku ruhande, ugende uririra Imana. Unabishoboye kongeraho no kwiyiriza, byaba ari akarusho. Ariko ndakubwiye amasengesho ntashobora gutsindwa. Ntabwo twakwicara ngo turebere ibintu biri kuba bibi twebwe ntitugire icyo dukora. Turagikora. Amasengesho yawe ntuyasuzugure, n'amasengesho akomeye, amasengesho akomeye. Ndangije rero mbasomera, reka mbasomere ijambo ry'Imana. Ejo nararisomye, riri mu Baroma, niryo mbasigiye, kuko ijambo rigomba guherekeza amasengesho yawe, kuko Imana yubaha ijambo ryayo. Iyo usomye ijambo ryayo, abamarayika baramanuka ari benshi, bakaza bagakora ibitangaza, bagakoreshwa. Tugiye hangane, tugiye gusoma mu Baroma 2:5. Abaroma 2:5. Haleluya. Kadore muri 4. Kandi usuzugura ubutunzi bwo kugira neza kwayo, nubwo imbabazi zayo, nubwo kwihangana kwayo, ntuzi yuko kugira neza kw'Imana ariko kurehereza kwihana. Ariko kuko ufite umutima unangiwe utihana, wirindirije umujinya uzaba ku munsi w'uburakari. Munyarwanda, munyarwandakazi, hari umunsi w'uburakari uje, uburakari bw'Imana, ubwo amateka y'ukuri y'Imana azahishurwa. Kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora. Hari abari gushakisha ubutegetsi, ifaranga, mu buryo ubwo aribwo bwose, birimo no kwica abantu. Abo ngabo baragowe. Umunsi w'uburakari bw'Imana urabazi. Imana izabitura ubugingo buhoraho. Abo ni bandi bakora ibyiza. Ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice, ntibumvire iby'ukuri,
ahubwo bakumvira gukiranurwa, izabitura umujinya n'uburakari. Hari abantu Imana izitura umujinya n'uburakari ngo ni babandi bajugunya ukuri bagakurikiza ibya sekibi, ngo abo ngabo umujinya w'Imana uzabazira. Imana izawohereza, ngo izabohereza n'amakuba n'ibyago. Ubu ngubu tuvugana Imana yateguye ibihano izabahanisha. Ibyo ejo nabyigishijeho, nagiye kuri space ndabyigisha. Ubwo rero reka dusenge. Nabahaye ijambo Abaroma 2 musome 5 kugeza ku 8 ndetse n'9. Munongereho ndetse Abaroma 3 rimwe kugeza kuri 4. Mwongereho Abaroma 3:25. Imana ibagire neza, ntimwibagirwe gusenga. Abari kuri YouTube, ibyo bisabisho biraba biri kuri community page under the post. Ntimukavuge ngo Kristina duhoza mu masengesho. None bo bareka kwica. Umunsi waretse kwica uzafate agahenge uretse amasengesho. Ariko igihe bagitanga ibitambo, igihe bagihanyanyaza, nubwo tuzi ko bigiye kurangira, ni ngombwa natwe ko amasengesho akomeza. Imana ibane namwe, kandi Imana yo mwijuru wumva isengesho ry'uyu munsi twagutuye umunsi wa mbere. Mana, abadigitateri bo muri Afrika bose uhereye ku Rwanda, turagusabye ngo bahanure ku ntebe. Ntibashaka kurekura iyo ntebe, bashaka kuyicaraho nk'ikimata, ntibashaka kurekura. Mana, ubomoreho, ubakureho, ubagenere ikibakwiye. Kandi Mana, Mose wateguye, Mana, abo wateguye gutabara abanyarwanda nibakumvire vuba, banyaruke, kuko shitani yabyemera itabyemera, ugutabarwa kw'abanyarwanda kuzabaho. Mugire imbaraga, muhagarare muri Kristo. Ibi ni ibihe bikomeye. Ugomba guhagarara ku ijambo ry'Imana, ugomba guhagarara mu Mana yonyine, akaba ariho ukwikiye, akaba ariho uhagarara. Imana iguhe umugisha, kandi wibuka ko ejo hazaba hari amasengesho y'umunsi wa 2. Nubwo ntakora ikiganiro, ugomba kujyuza ukagenda ugafata umunsi wawe wa 2, iminota 15 ku bagabo, iminota 30 kugeza ku isaha ku bagore, ukifungirana mu cyumba ugasenga, ugahamagara Imana uti kora bino. Haleluya. Imana ikugire neza. Urakoze cyane. Bye bye.